ngwitwa DC Crema. Amakuru mfite nkura mu ndayisimo gake gake. Bivuga ngo ngafite urwango Bruce Melody. Ngo nari gutegura iyo kubiburizamo ngo na Diana gakora press conference ku ruhande. Bivuga ngo uwitwa Bruce Melody agomba gutegura press conference na Diana gateguriye. Ku munsi umwe. Yego. Asu wajya muyi weho. Njewe se. Eh wowe uzajya muyi. Diana yashyizeho kondi sivuga ngo bitewe n'ukuntu akunda Bruce Melody. Buri mezi atatu. Bruce Melody azajya yigisha kubara inyuguti. Babuze interview. Abanyamakuru baramwijundika benshi bajya batandukanye bari bahari kiragiye. Muri iryo joro. Yego. Yego. Ngabo abanyamakuru baragiye bakora inama. Simusiga. Bavuga yuko bagiye kugira gute? Bavuga ko Bruce Melody ari muze mu ijoro rya tariki 28 z'ukwezi kwa kane. Bahise bategera yihuse. Uwitwa Gasaro Diane. Avuye hehe? Uganda. Isaa 11 iminota 45. Yaramaze kugera he? Mu Rwanda. Ikibuga cy'indege cya Kigali. Yego. Amakuru nuko Bruce Melody agombaga gusohoka. Bahita bamufata umukaba. Abanyamakuru bose yahemukiye. Kamera zimutunze zimurebaho. Mbere yuko tujya muri byose uko ndaza kukubwira impamvu yo kudapimisha ADN no kutumvikana kuri Bruce Melody na Diane. Reka mpere mu ijoro ry'ejo bundi. Muranzi, yes, you know me, it's your boy P. Onika Suez. Mwana kashuma kamba suza. Mwana humo jishakandi ikomeze. Ibari ndi. Chuma kwa sabone humo gira ngo. Haurongi mubujo ukora byose ojurudui tudo suita somama. At this moment, josi. Avaki mwashirami. Mwflel. Mwire jaso ni promote. What's up? Abantu bose bihereje mu byo gukuraho umusatsi bakawusubiza bashyiraho utuderede ngiye wabikora nkareba uko byazagenda siko itarashyiraho utuderede twa kuki wabonye kugomba kogosha andaza kwigana mu minsi yavuga urandi kubyigaho cyane twitangira ikiganiro cyacu duhere duhere kuri saga imaze iminsi y'ibivugwa hagati y'uwitwa Bruce Melody ndetse n'uwitwa Gasaro Diane babyaranye urabyizeye babyaranye niko amakuru bivuga ko babyaranye yego uyu munsi umwana akaba amaze kugira hafi imyaka igera mu 8-9 urumva ize mu rwonge ndetse uyu munsi akaba ari ikintu kitwa ngo nyendeye indezo yo gutunga cyangwa se yo guha uyu mwana ndetse umwana bigaragara ko mu Rwanda ko cyangwa se mwibaruwa umwavuka yanditse yagaragaje yuko umwana kanukanye arimo gutorimo kwaka indezo reka inkuru tuhere 2012 cyangwa 2013 inkuru cyangwa tuhere muri Super Rev yego uribuka Super Rev kigiye wari mu promoter ndacyaka muri ya myaka Bruce Melody ko yavuye kwa Richard urabyibuka yego aregwa miliyoni 5 nyuma ya miliyoni 5 akaza kwishyura miliyoni 3,800,000 yego bitewe nuko ijado yaramaze kumufata hanyuma Irene akamuburanira amafaranga akagabanuka yego byaje kuvugwa ko
umuntu woheje Diane kugira aze kuvuga ko yabyaranye ngo na Bruce Melody ngari Richard nk'umwe mu bakubwa batemberaga kuri iyo studio nabyo byongereho ngariko ngo nta muntu winjiraga muri ya studio ngo tararyaga kuri buri yabuke ibyo ni ibivugwa ngo nikimenyimenye yego ngo witwa kinganzo igara byemera ko yajyaga ryaho gisa kinganzo yego kandi ngo bivugwa yuko ngo iriya studio ngo hari arimo kumba ku ruhande akagenda ngo kajyaga gakurugwamo ibyo bintu byitwa ibyinari aka kandi siko kwa gitwaza aho kandi gitwaza gitwa pasta ngo pasta Patrick yajyaga ngabwira abantu ngo bajyanye muri deliverance bikarangira ngo amavuta amuvuyemo akinjira neza ubwo nayo niyo systeme ubwo ni bivuze ngo kari kariho ngo kari kamaze iki humva ko niwa kazuka ashaka kuba kubatswe ntagari nka kamwe ka yanuza twabonye y'imyo 8 kari chapelle se utanyibutse wasaka ni icyumba mu magambo ni icyumba cyuburuhukiro cyuburuhukiro ngo kitubatswe nk'icya wasaka yego kitubatswe kuri miliyoni 8 ukada ari 200 bese uko kuba cyari kirimo matora hakaba harimo sinzi igitanda cyo nago mbizi neza ngari ngo cyabaga yisashe nka yindi ngo abantu bajya barara muri lodge barabizi cyangwa amashambre ngo hari amasashe bashyira kuri matera ngo kugira matera itangirika ubwo Janvier azatubwira akamaro k'ishashe akamaro k'ishashe cyangwa reka tubwire kuri matera isashe mari ishashe ngaho kamatera niko kabaga muri studio za Super Rev yego umuntu wari wese ashobora kujya kuruhukiraho ngo kandi akece gakakumba ngo kinjirwagamo na Diane cyane Diane ngo niwe afite amateka ni ibivugwa nk'umushyitsi ngo wimena aho hantu ni ibivugwa nk'uko nange ndi umushyitsi wimena muri Mariyote yura nawe yari umushyitsi wimena hariya hantu nyuma rero ibyo kwinjira muri ako kazu bize gukora kuwitwa itahi wacu mu gihe abandi bo ngo byabyigaramye cyangwa se mu gihe abandi bo ngo bitabarebaga cyane cyane yuko ngo byanabayeho nyuma yuko Bruce Melody ngo amaze kugira izina ndetse izina rikaba ryaraje no kumwambutsa imipaka uyu munsi akaba yaragiye muri Amerika ariko ngo uyu munsi yaga biriya rero ngo impamvu yabyo nuko Bruce Melody ari umeze neza kiriya gihe ngo abandi bose bari baragiye muri bagiye hahandi ubwo nyine yarabarebye areba ukuntu bameze areba na Bruce Melody aravuga ati nyamara nshobora guhitamo gutya mbese ubwo bararebye mu magambo make bareba uwitwa Fazo uyu munsi asigaye abimusanze Fazo je yari yambwiye ngo ari i Kigali ndabona ahubwo mfite amakuru ahubwo mperuka imusanze ni G Bruce wari imusanze niwe yabaye umuproducer ngariko indirimba producing aha nakasa mutwe ngitizana na copyright nago ndayumva ariko ikintu numvije cy'abahanzi batuye hariya bajya bambwira ati umuhungu ajya dufasha aratwandikira tukabona ninuza tukabona n'utwo dupromosiyo twa hariya ubushize hari ikiganiro twize gukorana na G Bruce yaje nayo ikiganiro kumubwira ati ko bivuga ko ngo Bruce Melody yakorogesheje ese koko yarakorogesheje kuba warazimye ahita avuga ati reka muzabaza asa bose bamushinja kubarogesha Bruce Melody bose yarabangaga simbizi mbere yuko tujya muri byose uko ndaza kukubwira impamvu yo kudapimisha ADN no kutumvikana kuri Bruce Melody na Diane reka mpere mu ijoro ry'ejo bundi Bruce Melody ava muri Amerika tariki 28 ukwezi kwa 2024 uyu munsi turi 30 tuvuga ngo washize iminsi ibiri kamanze nkorore gatoya Bruce Melody murabyibuka wasanga Eric inkorora yanjye ayikase kandi bikorera ubwende simbizi ibyo nyine byamukoraho ni ukuvuga ngo mwibuke neza Bruce Melody igihe yavuye muri Amerika ba Eminyawe kamarade witwa Patrick Ndatayina dukorana baraye ijoro ku kibuga cy'indege Kanombe ngo bategereje ko Bruce Melody aza kubaha interview yego Bruce Melody yaraje witwa Eminyawe yagiye afite mikoro ye murabizi ukuntu akimara kubona umuntu akunda agenda afite mikoro gutya mu Eminyawe ngo yagiye afata urutugu akajya agira gutya ku ruhande ati we tuza shapiti genza gake aje aramubwira ati hari na video ndasanga wafashe biragukora tuzahura Sterling nzayituriza Sterling nzi icyo aricyo ni rugufwa ryanga rero rifashe imbavu iri ngiri irimo no gutya aje nzakubita akantu ka gutya ku buryo uzajya ubaza mikoro gacira amaraso babuze interview abanyamakuru baramwijundi kabenshi bajya batandukanye bari bahari kiragiye muri iryo joro yego ngabo abanyamakuru baragiye bakora inama simusiga bavuga yuko bagiye kujya gute bavuga ko Bruce Melody ari mu buze mu ijoro rya tariki 28 z'ukwezi kwa kane
bahise bategera yihuse uwitwa Gasaro Diane avuye he Uganda kandi tuzi neza ko kuva Uganda kugera mu Rwanda bidatwara iminota 30 cyangwa se 40 eh kuko Diane akaza akora ngo bisaba kugira ngo ufite visa ihoraho ukeneye kugiguruka kuguruka kuko ni kakazi utubwira ati Dubai turagukeneye twagiye Uganda turagukeneye Cape Town turagukeneye Lagos turagukeneye uhita uguruka yego Diane ku isaha isaha kuri 45 yaramaze kugera I Kigali ari Kanombe subiramo isaha isaha 11 45 yaramaze kugera he mu Rwanda ikibuga cy'indege cya Kigali yego amakuru nuko Bruce Melody agombaga gusohoka bahita bamufata umukaba abanyamakuru bose yahemukiye kamera zimutunze zimurebaho kuvuga ngo wari umunsi mubi kuri Bruce Melody umunsi mubi udasanzwe agomba gufatirwa mu cyuho na Diane ku kibi n'ikiza bakava bitaberekeza ku Kacyiru gupimisha DNA bivuga ngo uwitwa Diane yageze ku kibuga cy'indege yakirikare bunono bunono hamwe n'aba banyamakuru ngo Bruce Melody y'ikiganiro baramuhisha baramutsimba baravuga ati reka tutegereze uyu mugabo iyo byose arajya gusohoka n'utwamaze kumenya amakuru twamaze kumenya amakuru arahagera Diane ahita mucakira bivuga ngo hari umuntu w'imbere watangaga mu iyo sitori kujyanye kwihutse isa neza na sitori ya 2015 ubwo Bruce Melody wamusanga I Nyamirambo Diane agasiga uruhinja ku modoka ya Melody ayo mafoto arahari ndaza gusaba JD kugira ngo ayo mafoto agende yanyuzamo yego I Nyamirambo mbona abantu barimo kunywa yego Bruce Melody ari kingirangiza arifungirana polisi nayo yatabaye nejo wundi rero yego wari wabona umugore ugiye nawe abagore kankorisha ijambo ribi ni ijambo ribi ngiye gukoresha ubwo urivuze nacyo zo kwari ribi yego ni ijambo ribi aba bagore bakunze kwitwa indaya nk'iyo mugabo atamwishye ukuntu ayikuramo n'imyenda akayikuramo hariho nabonye kare mu gitondo ngo akwemye imyenda eh nabonye ka Skype posting ahari ngo na Diane rero yararemera kasigarana na kakenda k'imbere gusa pa kamera DM ko bajya kakiyo ndagaruka kuhura ko dupimisha DNA nawe uraza kumfasha gatoya urumva ni ukuvuga ngo iyo operation yose Melody yaje kuyimenya baza ngo yemenye gute bivuga ngo afite nawe abatasi ni ukuvuga ngo hariya nawe I Kanombe afite abantu baramubwira bati uyu Diane tubona hano umukobwa tubona hano bimeze bite si wa wundi ugushinja kumuterina no kumubyaza ati genda gake ati makuru ya mpineza bamukubita agafoto Melody arayamenya Melody yaje bunyo hanyuma yita kugenda bunyonyo yita kugenda buno yaje bunono agenda gake gake kugeza nta muntu numwe umenye uko Melody yageze hariya aya nibyo urukumva nyuma yo kubona ibyo bintu uwitwa DC Clema DC TV yivuyemo aba arabivuze abavuze ko nyine mu Melody yaje bwihishwa n'abandi bantu akantu n'abandi bantu b'abanyamakuru bakaba bari bategeye operasiyo yo kumufata gutyo urukumva nyuma y'ibyo ngibyo Bruce Melody yego yahise agira ubwoba budasanzwe atuze coach wa Guilty Hotel uramubona eh coach mubi cyane kabisa eh respect kabisa urukumva nyuma y'ibyo ngibyo Melody yagize ubwoba mumaze imitsi bona kadasohora n'indirimbo kandi ngo afite imizigo afite album ajya gusohora indirimbo 16 yego afite ubwoba bwo kuyisohora afitanye bifu n'abanyamakuru ngo ari washaka kugira ngo akoreshe ngo ikitwa ni press conference ngo ariko iyo press conference ngo witwa DC Clema amakuru mfite nkura mu ndayisimo gake gake bivuga ngo ngafite urwango Bruce Melody ngo nari gutegura iyo kubiburizamo ngo na Diane agakora press conference ku ruhande bivuga ngo uwitwa Bruce Melody agomba gutegura press conference na Diane agategura ku munsi umwe yego asu wajya muyi weho ngewe se eh wowe uzajya muyi nge bibaye ngomwe ahubwo hose bose nabamara oya isaha imwe ni isaha nimwe uzajya he uzajya kwa Gasaro Diane uzajya kwa Melody hose ko numva hose haba hari arambwira aho uzajya bivuge ariko rero ahantu hari niba turabakindi ukonde ni creator najya kwa Diane ngaho
Mwamubonye. Kwako. Ibintu biraho ibintu bishushye ni hujya cyane. Eh. Hey. Kamera dusubira ndabyo bishushye. Kwa bya bindi bye tumaze kumenya ariko nafite channel ye. Mhm. Twazabireberaho nyine nkiza nk'inkoma amashyi. Kandi ngo nyamakuru mukundi tike. Itike. Eh. Ubu nyende ko Bruce nyamakuru mukundi tike babarira. Nese ari yanyoreza mbere yuko ngiye. Haya kurunga impamvu mwamusize se suka tabaye hagatike. Oya naga ari ibyo. Eh. Kujya hariya nuko magiye gutara inkuru. Kandi nibura niba mu niba mu mushahara ngorera haba ari monitike ndanya gusaba itike yiye. Etwa marishari uje ko yarasotse ngo hari yakurumuka musiga hagaze gusa. Oya. Eh. Oya. Eh. Umuntu atwaye ibihembe bibiri afite icyo agomba kubwira abanyarwanda. Urumva? Mhm. Hari yakuru we yabanje gusuzugura abanyarwanda n'abanyamakuru muri rusange kandi nabaga ari abanyarwanda n'abanyamakuru. Yabanje kwicara aravuga ati ngenegereje ibinyamakuru nshaka kuvuga mu mazina yabyo kugira ngo bize tutangire dukore. Mhm. Uno uje karaje. Nigu tutabanza gukoresha uwo munje kandi nawe ufite ibigwi. Mhm. Mbwira impamvu rero yatuma igaragara kandi abanyarwanda bayumva. Yego. Uzajya cyangwa se ramutse yo press conference ya Gasari baye wayejyamo kurutu ko wajya muri press conference ya Bruce Melody. Impamvu niki? Mhm. Uriya mukobwa ndashaka kuba wenda taragiye wenda mu itangazamakuru cyane wenda oya. Uriya mukobwa ashaka kuba yaragiye mu itangazamakuru ariko wenda agaragaza wenda ibijyanye n'amategeko cyane. Mhm. Ariko najemo ngo avuge cyangwa saturike agaragaze ibimenyetso runaka cyangwa se avuge impamvu imutera kugira ngo akore ibiriya mu gihe Bruce Melody we ntaje twigeze twumva bira bintu yabikomozaho uretse mwe hakanye ko yigeze kuvuga ku kwisibo kuvuga ko ari umubyeyi kandi umubyeyi atakwanga abana bi yego ariko rero niyo mpamvu rero dukeneye kugira ngo twumve verisiyo yitwa Diane none tumara kuyumva rero twegereye tumwe ngo ko bivugwa yuko Diane ko yavuze gutya ese kuko nibyo niho ininkuru ubundi yahita itangira neza DNA yanzwe none se reka nkubaze ikibazo nawe kimwe hagati ubwo hagati ya Bruce Melody nanuza na Diane umwana nuwande mwana wa Diane nuko akari umufite eh oya kubera ko yamubyaye wowe nta mubyeyi wahisha ku mwana ruwe uvuga ngo ari umugabo nyine ubwo mu gutera eh ariko abo bose barutwa na Karen Ijabo kuba ari wumurira kano kanya akaba yaramwanditse akamwadopta ngiye umugabo umugabo cyangwa umubyeyi namwita Karen Ijabo niba Karen Ijabo ari we wafasha umwana akamwiyandikaho. Mhm. Uvuga ngo niba aragiye gusaba indezo umwana rero numva ko yabigiye kwa Karen Ijabo ngo rero. Ahubwo nyine numva Karen Ijabo ari wakwiye gusaba indezo. Kandi niba ariko turaza gusomana amategeko ikintu bivugaho. Mhm. Mbere kugera ku mategeko. Turaza kubanza tusome ku mategeko mu kanya turaza kubisoma turebe ngo. Mhm. Ese umugabo yemereye gufata gutanga indezo. Ese atanga indezo byagenze bite? Yego ntibuka kudanira none se yamaze igihe kinayiburana. Yego. Ono tuyongere turebe ngo ese ko ku mugore we yemerewe gusaba indezo. Mhm. Ayisaba byagenze bite? Somera. No tuze no kurebera hamwe kuwitwa ngo uadopse cyangwa se uwafashe uri ya mwatuve ngo ese we umwana we yemerewe kuba yarerwa n'undi muntu utari se cyangwa utari nyina? Aho ndakize gusubiza ko ari ye. Biterwa gute? Mhm. Cyangwa se biterwa n'iki? Urajya ngo tubane tubijyemo nabyo. Mana nsomere. Somera cyategeko rivuga. Tubanze kumubwira n'impamvu ituma batajya kakira gupimisha DNA. Ariko nago ndi umunyamategeko. Ihangane bataza kunyumva nabi abanyarwanda ari igihe ah ndikubona uri kureba ifoto ya Moses nawe ndaza kumugeraho kwizuminga ukareba somera kandebe gato indezo itangwa gute indezo itangwa shingiye ku bushobozi bw'uyitanga hagashingirwa cyangwa kubikenewe n'uyihabwa kubashingiwe bavuga yuko uyisaba indezo ashaka ko ahabwa ibitunga urugo kuko ni inshingano ituruka kugushyingirwa hari abibaza indezo bakagaragaza ko uwo babyaranye yinjiza amafaranga menshi ariko ngo siko bigenda kuko harebwa ibindi bikorwa bye atangaho amafaranga kwita kubana bandi asanzwe afite nibindi bivuga ngo hano itegeko rigaragaza yuko umuntu akwiriye gutanga indezo mu gihe ashaka kurashyingira ngo n'umugore mu buryo bwemewe n'amategeko aka kanya ikintu tuzi neza ko cyangwa se ikintu gihari nuko uwitwa Diane n'uwitwa Nuza Itayi wacu ntibasezeranye yego turakomeza indezo ishobora gutangwa ku bushake ariko se amategeko ateganya iki somera iyo ugomba gutanga indezo yanze kwitanga hakabaho kumurega kugira ngo inyiko cyangwa se inteko z'abunzi ngo zimutegeke gutanga indezo
ikintu cy'ambere urega agomba kuba yiteguye n'ukugaragariza urukiko ni ukwerekana ko koko uwo mwana mbere na mbere koko umwana usabwa usabwa indezo mbese hano bashatse kuvuga ko abagomba kugaragaza nyindi bintu bigaragaza yuko uri amwana uri gusaba indezo koko ari uwo mugabo n'ese ndebera umuntu ashobora gufunga ko uhita duka tatanze indezo reka ze ndebe ndebera hano hari bigabo byinshi byafungwa ibi bikorwa bitewe nuko hari abantu basaba ko bahabwa indezo nyamara uwo mwana bavuga atari uwo mugabo itegeko rigena ko indezo idatangwa mu mafaranga gusa kuko ishobora no gutangwa mu bintu iyo urukiko rutegetse ko uzatanga indezo ariko agakomeza kwinangira habaho kurangiza urubanza kugahato aho hashobora gufatirwa imitungo yawe cyangwa se umushahara wawe ukajya ukurwaho amafaranga buri kwezi akajya kuri wa muntu urera umwana kandi indezo nitangwa gusa n'umugabo itegeko rivuga ko indezo itangwa kugeza ku myaka 21 y'amavuko nabwo itangwa nabwo itangwa ubuziraherezo okay ubona nyine indezo uko mfite imyaka 19 cyaka nayisaba wowe se yego bizagukora ufite 19 yese ubufite akazi kandi ushane ushaka n'indezo umva shahara uwangije na murindi se so angwa muhi uko mbyumvise nkuvuga ngo indezo igomba kujya ku muntu rera uko mbyumvise itegeko rivuga uvuga ngo kare nija indezo ni guye kugiwe Impamvu rero kanya kari kanusha kuko tuza gusoma kavuga ngo ngo ni ryari umugabo yihakana umwana abasore b'ikigari ugiye kuba hatipe rero abasore b'ikigari ugiye kuba hatipe iyo tuba abasore b'ikigari binene reka tubanze tuvuga kuri bino reka cyangwa ngiye kuvuga hanga muhire untega amatwi cyane yego nibitegeko rivuga ko usaba indeza ari urera umwo mwana kuki Diane ari kuyisaba There is a reason behind, a big reason. Ariko rero niba arasomye iri abaruwa igaragaza yuko umwana ari urimo gusaba se indezo. Kaneje abantu hazi kwandika se. Kubera ko bigaragara ko iri abaruwa yahawe umunyamategeko ahubwo akandika nk'aho yandikira umwana. Nje niko naribonye. Yego ricyo nayibonyemo. Ukurikije inkuru emi ikintege yageze kwandikira voice note yageze guha Diane nibyo yageze kuvugwa byavugwaga ko mu minsi yashize kuva muri ariko bundi inkuru irarambye maze imyaka 9 kuva 15 yego byavugwaga ko Diane atujije imyaka y'ubukure nacyo kubyibuka yego naye muziko yageze koshya Diane avanga ndi kurega Bruce Melody kugira Bruce Melody mu kwita 25 imageragere nje nkaba mbona hari ikintu cyishye inyuma y'ibi bintu kuruta uko Diane yasaba indezo ahubwo ari ukugira ngo wenda bamere nk'aho bere karibi ibyo barimo ibe yagenze icyaha ifate Bruce Melody njye niko mbibona ese ko ugiye kureba itegeko cyangwa se icyo itegeko rivuga kuri bino bintu bivugwa yuko nabwo umugabo agomba gutanga indezo ayihereza umugore mu gihe umugore nawe adafite agomba gutanga kwako niyo mutarasezeranye ngo umugore abagomba gutanga indezo n'umugabo agatanga indezo ngo yari umugore reka kuyitanga mu gihe hazwi neza ko nakaza afite kuko Diane yari kuyagira kandi akabakeneye ibimutunga Diane yari buyagire yadata umwana uziko ataye umwana karinje bakamusanga mu rugari kurira ari umukozi umurera watangiye uvuga ngo Diane umunsi bari muri Uganda ejo bari Dubai ejo bari ari nka amafaranga ako kazi abakora yo nafaranga amafaranga yo muri kari akazi ngo urya ngagenda ako kazi urakazi eh ako kazi urakazi ashi nkavuze nzakavumba ngo nayo ntumenye ikintu agiye iki ibyo bintu rero bizagukoraho niba utaza akaza akora kariko kandi niba umuntu yambuka kandi nibuzireza ku indege bayitegesha mu mafaranga mu mutwe Jayce ara nako Green Pin ndirimba ari ndirimbe Green Pin Jayce mu ndirimbo yitwa indorerwamo ya Green Pin yahimbiye Miss Josiane 2019 niba nibuka Pluto uze kuyumva rukuna vuga ngo bagakoreraga Uganda ku musenyi na Tanganyika ubwo gasiga korerwa ku musenyi wa Dubai yego ariko rero mu magambo make Diane mu magambo make urabona ko Diane yaje kwitaho cyangwa umusa sanes Diane yabwiye coach Gayeri bajya muri Uganda amakuru ndayifitiye ajya yowe na Kenya Element
arababwira ngo nibamubona ko meze neza yego nari buze gukora kano kazi muri Uganda meze neza ngo bivugwa yuko mu mwaka w'2020 uwitwa Diane ndetse na management irebere inyungu za Bruce Melody bahuriye muri Uganda nagatatu nibwo bahuriye muri Uganda baraganira ahubwo 2020 cyabaye nuko Melody kuri ra kontra ya miliyari yaravuganye na Emmy Kinege ko aramuhanga 30% Emmy Kinege Melody agatwara 70% ngo Emmy barangize bakamwereka ko umuhungu yavukiye I Kanombe ubundi niho beef ituruka hagati ya 2020 cyaje Melody sinya ya miliyari Emmy kuko ni wakinye ni warakinye deal ngo yagombaga gufata 30% bado gafata 70% kuri miliyari ubwo abazi kubara neza nyine ubwo barabye yego barangiye Emmy ngo bamugiye Primus gusa kandi iriya miliyoni twarasanze ubwo yari igihuha reka cyo nyine ingano nicyo gihuha ariko kontra yo yari ihari tuvuge ko wenda yazara miliyoni 100 Emmy ariko namo 30 wenda n'urugero muri zo 30 kintu yabonyemo ni case y'inzoga zikorerwa kuri Brussels ariko ngize ukuri iyo diri meze gutyo yo kuba wasinyira miliyoni reka tuvuge miliyari batubwiye miliyari yego ubwo bazi kubara nibura ubwo Emmy yari gutwara miliyoni 300 yego ubu umungu watigisa akavikanombe n'amaguru akaza mu Kanyamirambo n'amaguru yari guheza ko kakagwezo miliyoni umva cyabaje Emmy wenda iyo bamugurira Hennessy sha bamugurira iki igiti na igiti urakize inyama y'igiti ndasibona igeze bazirona amagufwa narawunde ebyiri za Primus sha rawundi izi nibwo sa izigeze bari no kuzamba izigezweho nyine aziharaye mutudobo ibaze igiti sha kiriho namagufwa atari n'umuhore biti iyo saga ihita izamuka aravuga ati naho uzajya uca nzajya mpacisha umweyo reka isaga tuyiveho tuyihariye amategeko kuko baranditse aravuga ati ariko rero tutarayivaho bivugwa yuko nanone ngo muri ya nama yakozwe ikorwa Uganda ngo uwitwa Bruce Melody ngo na n'ubu utayemera kuri ya mwana ruwe ni kama kuravuga bivuga yuko ngo banasezeranye ko bazajya gukoresha icyo yitwa DNA kandi ngo DNA Bruce Melody ayihunga umva se ngo ikintu cyabayo ngo ku munsi ngo bari kujya kuyipima ngo uwitwa Diane ngo yarabuze mu kiganiro yagiranye ni sibo kandi na Irene yarabuze metre wa Bruce Melody nanjye ahita nkubaza ni metre ni gutabura kandi yaramaze amezi atatu abizi neza yagize ngo Diane yagiye gutabara ngo kwa metre ahubwo inkuru ni kwivuga ngo Diane condition yinde bashyize ari nayo igonga cyane Bruce Melody ura ngo Diane akunda Bruce Melody bya binini byo gupfa ariko se bundi sibahuye ari umufana we nyine amukunda rwo rukundo nk'urwo Juliet yakundaga Romeo amubona Oliver ari twagusuje kamera cyane bivagiye musi sha uramubona eh te mateka urumva cyikomereye urumva ngo Diane yashyizeho kondi sivuga ngo bitewe n'ukuntu akunda Bruce Melody buri mezi atatu Bruce Melody yazajya yigisha kubara inyuguti ngo Bruce Melody yagira ate yajya yigisha kubara inyuguti kugira ngo abashyiremo imiyaga akosaba nko umwana atarabaye mwiza umwana nyine yabaye mwiza ariko urukundo ntirushira urukundo se rurashira reba ariko ese kuri kugira irari oya ariko tugomba kureba ubuzima bwa hashize bwo umuntu nyine ko mbona urukura by'indimi oya ariko n'umukobwa uramona ko yabaye mwiza yitaye akaruze ka establish urukundo akaramugezeho nyine kondisiyo yagonze Bruce Melody ngo niyo kondisiyo yuko buri mezi atatu yajya yigisha inyuguti Diane Bruce Melody kwa rukundo akunda Catherine aravuga ati ntibivamo aya nibyo arega burya ngo yaciye ngo ntiyaca urwango ese umva ariko urwaraciye urwango n'ese niba barimo guserera ku mbuga ngo nanyambaga ndabona ariho zibiri aha nuko kabano Frank waramubaza bati kuba turaherwa Moses yambara ubusa urabibona ute urukumva yasubije gwiki kusanzwe uzi Frank kabano urukumva yasubiza ngo iki kabano se reka njye mwe ni mu ijambo rimwe rya moshoro nanjye namusubiza ati rana nanjye ni mushiki wanjye reka ye ese siko nabonye ari police kuri Twitter ubwo kabano ni mushiki wa Moses ese ijonde ndi ri hipose nabonye kuri Instagram
nabonye nabarimo badishoni ariko ngo ngo bu ngo nese ngo rufite ngo ngo mwanya ryari ngo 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 dusangire indi kugira ndi ngo bu djosoni yase he ariko kugira kabana oya ari kubwira motion karabaye nese niyo nzi yo twita ari kirahari Franco yavuze ngo ntacyo bitwaye ngicyapfa no kuba tunzaga abanyarwanda benshi ngo nkabakora muri motion shatse kuvuga icyo ubwo ngubwo ibyo ngibyo cyabiye nsigaye mbonera hano sigaye bite nakasa mutwe uri kumva se baba bahuje kuba ababu kumvara aho byahurira se erega bino bintu mwana twa kujya tubyitarutsamo kwa tutazi n'iki n'ibishye reka niba bari barateguye content wenda sigaye mbona ngo no gutegura content niba ari content rwo content yo kwambara ubusaze content dishaka content dishaka ko dukorwa mu buryo bwose uburyo bavuga ngo ngiye kwambara ubusa ngo ni content ah njye bino bintu by'abana bahungu ngiye hari gemba nabona binandenze n'ubushobozi uzima mu nyikubaje iki kibazo abantu benshi bese banabonye commentaire ni nyarwanda yanditse iyo nkuru batera commentaire bavuga ngo ngo nubundi Franco turakuzi ngo nawe uri umutinganye niko muri comment byavugaga ubizi n'iyo reba nkupo ano dijosane yavuze ngo ngaho ngo ni mumbwire ngo imyenda nzambara ngo ngiye guhura na Moses urabona kano ari mutunu ngo haye Moses bu ufite umwanya ryari ngo tuzasangire urabona ni ibintu nyine still ubona nyine bikomeje nyine witwa se mistake ntiyiza subiza ara ubwo nta mistake wajemo wa muraperi ngo wajya kureba rero muri nusa kucyaro abangi nabasiga bamariza yamamariza motion ngo ngo amukobwa we yinigantararara yarere ninatera nawe bisomije ngo ibyo biragayitse so ubwo butinganye Frank ashinjwa wowe nka muhire umanyigiye kinini kirekire nawe ubuzi hiki umanyigiye kirekire nawe muri showbiz jewe reka ngubwize ukuri jewe ntago nzi ngo abahungu bapanze gute ibintu byabo yewa wasa mutamize nange ukubireba gutya urumva ukubireba gutya nange niko nange mbireba urumva niyo mpamvu rero bano bahungu niba ari drama zabo baba bashaka gukina kwazi kine nyine ngo dukomeze tuzirebe ko ushaka gusanga wenda barimo no gucuriza mu nese niyo mushaka kubwira ngo ngiye gufungura ngo ngo iyindi nuza company ibyanye ni bumodo mu gihugu cyaki cya Kenya urumva atari kwagura imipaka akambaga ni wasanga kwambara ubusa we biri kumufasha kwagura imipaka birashoboka abafite menyoguru runaka njye bwanje naze cyazaba ari gusaba ribu ngo yongera afungwe de bande hari abantu nabaye muri comment bati kuri X mu mwongere mu mudukize cye rwose ibyo ari abahungu simbashaka no kubijyamo cyane ese uko ko arabangamye kugira abakiza abo bantu bari kubisaba ibyo ni amategeko nabona ko kakabona ko bikwiye amategeko azakore nyine iki ariko nawe umunyamakuru yere bya ruvuti pourcentage kwijana bimeze gute oya ikiza njyewe nange reka nange mvuge ko nange meze nk'inkoma amashyi reka nkomeze mbirebe wenda ubuyobozi bwo nibo bona ko hari ikintu gikuriye gukorwa kuko bafite imboni babireberamo kandi bose nzi neza ko abantu bize bazagira icyo bakora reka dusoze yego reka dusoze wihanganisha abantu babiri mu itangazamakuru shaka abantu babiri wihanganisha cyangwa nihanganisha nihanganisha ndera babiri bagize ibyago se ko nabunzi era kuri Filipita Filipita se numvise ngo cane yagarutse. Garuka se ko afite 170,000 abanyataje 130,000. Ubwo ni ndi baguze. Yihangane. Wa kabiri. Wa kabiri ni ndi. Anganisha umuntu ura muhungu wawe yamereye nawe. Reka mwe reka nihanganisha aho uri ku rugendo naho babuze umukozi. Nawe ndabo ndabihanganishije. Anganishe na siketi merewe nabi na mubi. Mubi wazamuhitana. So muri tangushimira dushimira dukurikiye tuzatugeza ibiganiro nk'ibi ngibi bimeze fresh cyane kuri na muhira kenshi nje nitwa P Onika Suez Nixi Hambaga katero katabuga ari insoro yose ashimwe fundi masho project PZ somo rero yo boy yo dano chila my boy akoze Onika we